Inshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV twagiye kwasuhuza mu izina rya Yesu, izina rifite ubutwari n'ubushobozi. Iyi ni Kwizera Yesu TV, muri kumwe na Reverend Pastor Niyonzima Claude. Mbibutse yuko dukunda kubazanira abantu bafite ubuhamya butandukanye, aho Imana yabakuye, abantu benshi bafite mwumvise, abari abantu nyuma bakaza gukizwa, bagendaga kudutaro, nyuma Imana amaraso Yesu akaza kubafata, bayamara kubafata bakaba ari abavuga butumwa. So abari amafuku batunzwe n'amafuku bacukura amafuku, nawe wibaze gushakisha ifuku utabasha kuyibona. Rero ndagira nkubwire ngo nta hantu habi Imana itagukura, nta hantu heza Imana itakugeza. Mwene data unyitegereza, ndagira ngo nkubwire ngo Imana iri mu ruhande rwawe. Humura ahuri, hari urundi ruhande Imana igiye kugushyiramo. Uri mu ruhande rw'ibibazo, ariko hari uruhande rw'ibyiza. Akira amahoro, akira ibyiza, akira iterambere mu izina rya Yesu. Kwizera Yesu TV ni televiziyo yigisha ivuga butumwa, ni televiziyo igusubiza mu ibyiringiro. Ibyo watakaje byose akira gusubiramo ibyiringiro, akira iterambere, akira ushaka uruzima, akira agakiza, ugira agakiza gafatika. Ibyo wasengeye byose akira mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Amina. Benedata rero mukurikiranye Kwizera Yesu TV, nkuko nari maze kubabwira mu kanya, dufite umutumirwa udasanzwe. Nawe ubwawe ukurikirane, ufungure ukurikirane YouTube yawe, ukurikirane ekara kuri YouTube yawe, ugiye kumva ibyo utari bwumve, ugiye kureba ibyo utari bwabone, amatwi yawe araba yumva, n'amaso yawe uyarebeshe, ugiye gukurikirana urebe umutumirwa turi kumwe. Ni umutumirwa umeze ute, ni muntu ki? Mwene data Yesu ashimwe cyane. Yesu nayimbazwe cyane. Amakuru yawe bakwita nde, waturutse he? Nitwa Pasteur Elia, ariko amazina asanzwe nitwa Murikinka Elia. Rero iryo ngiryo ryo zina ni uburyo Imana igenda iriduha kubera ko turimo turayikorera. Murikinka Elia, waturutse hehe? Naturutse mu ntara y'Iburasirazuba, murenge wa Kabarondo, akarere ka Kayonza. Iburasirazuba, murenge wa Kabarondo, akarere ka Kayonza. Hanyuma Elia ni umuntu ki? Elia urubatse, ntiwubatse? Elia ndubatse. Okay. Hanyuma Elisha, dufite amakuru avuga yuko waba waratunzwe n'ibintu bita ifuku. Ifuku tuzi yuko ziba mu butaka, ifuku zenda gusa n'imbeba nini cyane, kandi gutega ifuku ni ibintu bitoroshye. Byaba ari byo cyangwa si byo? Ayo makuru niyo, kandi wenda ushobora kuba warayumvise mu makuru ngenge kuyaguha. Yego. Byabayeho, byambayeho, ntanabishaka. Yego. Ari kubimbaho. Byagenze bite? Byaciye, ni muzihe nzira ifuku wazifashe? Ni gute wari ifuku? Byagenze gute? Warazigurishaga cyangwa kurya ifuku byaje? Njyewe nisanze ngira imyaka 14, sigarana barumuna banjye 5. Yego. Hanyuma ubwo buzima bw'imyaka 14 urumva ko papa na mama 94 barapfuye. Bamaze gupfa, sigara mu buzima bw'ubupfubyi, ariko ari nanjye mukuru mu bana bo mu rugo. Yego. Bakuriye. Noneho icyatumye rero ubwo buzima bwinjiramo, nta kazi kandi nari nshoboye. Yego. Noneho hari umuntu twari duturanye wategaga ifuko. Hanyuma izo fuko, kubera ko abantu batuye mu cyaro murabizi ko bahinga ibirayi, bagahinga ibijumba, bagahinga insina, bino bitoki nyine turya bisanzwe, hakabaho gutera. Mbega ifuko ziba ahantu hari insina, ibirayi, ibijumba. Noneho izo fuko rero nizo njyewe naziteze, kubera umuntu twari duturanye we yarazitegaga, ariko noneho akazitegera abana barwaye bwacya, hanyuma akaziba. Noneho ngira amahirwe yo kugira ngo umudugudu twari dutuyemo hakundaga kubera ibijumba bahingaga n'ibirayi, ndetse n'imyumbati n'imyumbati y'imitamisi imyiga. Noneho ifuka ikunga ruhande kubugira nicyo kiyitunga. Hanyuma mu by'ukuri bama mu mirima akaba arimo icyo bita amafuku. Noneho bakamamagara bakagerageza kumamagara, ariko ukuntu natangiye ntega ifuku, uwo mugabo twari duturanye naramukopiye ndamubwira ifuku uyite gute, yarayitegaga bakamuha ijana. Noneho muri uko kuyimuha ijana, hanyuma
akayiha nabana ngo barwaye bwake none nange ndamubaza ifuko yite gute njye nkumva nakandi kazi nakora kubera ubwo buzima nari ndi mwe ngabwo buzima bw'umpfubyi ndera bene mama hanyuma ndagije mfata umwanzuro ahitega ndeba akayibikora ndeba hanyuma uko ndagije mfata umwanzuro wo kuzitega ndazitega biranamira aha pastor ya ifuku se bazitegesha iki wategaga ifuku niki ese nakamashu nko tuza kamashu wazitegeshaga iki ndi bwa gusobanurire ifuko icyambere ushobora kwitegesha umutego bita umushibuka ugonda gati warangiza kugonda kugati hanyuma bafukuye munuza mu ayo uko ica byageraciye mu nzira hanyuma warangiza kubacukura ugatega umushibuka abantu bashobora kuba batawuzi ariko nta kantu uba wareretse ku buryo izi kagakata imbere yako kantu uba wareretse ushyiraho icyo kurya wamara gushyiraho icyo kurya hanyuma kukagozi ugagashyira mu nzira yahica iyo rero yije ihita ikata ka kagozi hanyuma amara kukagata wa mushibuka ukayishibukana hanyuma ifuka ukayifata utyo hanyuma wamara kuyifata ukayikoresha ikirere hanyuma njyewe rero ikintu ifuko yo namaraga kuyifata ubuzima ubuzima nari mbayemo baduhaga amafaranga ijana ntabwo twabashaga gukora nibura ngo tugere ku rwego rwo kuba twaha ibyo kurya icyo gihe abana barumuna banjye bari bakiri batoya data na mama barapfuye nta nzira n'imwe nari mfite yo kugira ngo mbashe kugira ngo nivane muri ubwo buzima noneho nkagirisha aba rero nkazitega nkabona 500 nkabona amafaranga 600 700 ibyo nazamuka ari igihe nazamutse imaze kuba metiri mu gutega ifuku kugira ngo abantu bakambwira bose umwe akamamagara n'uwari akamamagara yafuko rero iyo namaraga kuyifata narayijyanaga ubwo ntitwayijugunye kuko wa muntu niwo nabajije uburyo bayibaga uburyo umuntu ashoboye kuyiha abana ntibarware bwacya noneho arambwira ati wowe uzajya ugira gutya ukureho umutwe kuremwo n'ibyo mu nda ibisigaye ni inyama noneho ubwo buzima rero nabubayemo igihe kirekire none se gatoya Eliya ifuku mwarayitekaga ni nk'uko bateka urukwavu ni nk'uko bateka iki ibintu nk'ibyo urukwavu ugize Imana ukarubona ubu ngubu ruranahinze ubu ngubu uri wenda urukwavu rukuze ruhabura oya ubwo turi ku ifuku ifuku bwaratekaga mu isafuriya kuko njyewe icyo nakoraga twakoraga umwe yamara twaratogosaga twamara gutogosa n'umutwe twawujugunye hanyuma agasigaye kuko zari ifuku nk'eshanu eshatu enye eshanu bitewe n'uko nazibonye cyakurikiraga nuko batogosaga tugafata amamesa tugakarangisa noneho twabaga twaguze igitoki bita imbihiri igitoki cy'inkashi kivamo umutobe imbihire hari igishuri hari n'icyo bita inkashi na gisubi na kayinja na kamaramasende kamaramasende ni rivamo imineke noneho ubwo buzima rero nabubayemo hanyuma tukayitega twamara tugateka hanyuma zafukusha tukirira kandi tukumva binaryoshye uretse ko wenda wabyumva mbivuga yavuga ati fuko ntiryoha ariko ubwo buzima nari mburimwo yari iryoshye nandi buyimaye sinayiryo ubu ntabwo wayirya ntabwo ntayirya ariko icyo gihe yarandeze yarakurisha ukuriya nareze bari umuntu abanjye noneho muri ubwo buzima rero nanjye kuyirya nta yandi mahitamo nari mfite ahubwo ikibazo nari mfite nta bundi buryo hanyuma Eliya icyo gihe se uyu munsi wa none uri umukozi w'Imana ntabwo turagera kuri urwo rwego ntabwo turagera aho tubasha kubivuga neza ariko Eliya icyo gihe wari umupagani wari umukristo so na nshaka kuvuga ijambo ry'Imana Bibiliya iravuga ngo gusenga nibyo byigisha ubwenge kandi kwicisha bugufi bibanziriza icyubahiro nubwo nasengaga bibanziriza icyubahiro nubwo nasengaga ariko nta buryo nari mfite ikindi cya kabiri ushobora kumbaza uti sitori wasengeragamo kukiri itagufashije Imana itagufashije nta n'uwagufashe itorero wasengeraga muri ihubwo nasengeraga mu itorero rya metodiste libre ya niyo wasengeragamo niyo nasengeragamo y'ikibungo yego hanyuma ubwo buzima rero nabubayemo ubu buzima bugoye busa nk'aho bufite imbaraga kandi bunandusha imbaraga ariko ubwo buzima mbubamo hanyuma ikindi cya kabiri cyongeyeho ni uko Imana iyo ishobora byose hanyuma iryo torero rero nasengeragamo bari babizi ko nanatega ifuku bari bazi kutega ifuku kandi nanatangaga n'icyacumi icyacumi cy'ifuku icyacumi umva Eliya
wafataga ifuka 10 ugatwara ifuka imwe kwa pasteri cyangwa wabigenza gute oya iyo nafataga ifuka 10 nango bamaga ifuka gusa bamaga ifuko iyo ifuko nta nubwo bari bazi icyo nyikoresha ahubwo ahubwo bari bazi ko ngiye kuyijugunya cyangwa ngiye kuyihimbwa none ubwo buzima rero nge narayijyanaga ifuko tukayibaga ntibabimenye none ifuko rero babaga bamaye amafaranga 100 ifuko yari amafaranga atari 1000 nubango niba ari ifuko 10 wafataga amafaranga 100 ifuko imwe warayigurishaga igice kigaruka gishyira pasteri nk'icyacu akasengera nkanabona n'umugisha ukabona umugisha w'amafuko kandi nawe ndanamushimira kuko yakoresha kuko ashoboye rene data mutwitegereza kuri kamera ya Kwizera Yesu TV mwumvise ko nifuku nazo mwumvise ko umuntu yatanze cya 10 cy'ifuku kandi biza kugenda neza yafata ifuku 10 imwe yari ijana ijana hanyuma igiceri cy'ijana akagitanga icya 10 kwa pasteri mu rusengero kugira ngo bigende neza mwabyumvise abantu mudatanga icya 10 mumenye ko icya 10 cy'Imana rwose nta mugisha iyo udatanga icya 10 Eliya tubwire wabonaga umugisha rero nabonaga umugisha buriya ijambo nasomye riri mu migani ibice byaho 10:15 murongo wa 33 yego haravuga ngo 15:33 reka tuwasome wenda umurongo wa 33 ni na uhera yego hanyuma haravuga ngo gusenga nibyo byigisha ubwenge kandi kwicisha bugufi bibanziriza kwicisha bugufi bibanziriza icyubahiro aha 15:33 ubwo ni 15:32 yego na gatatu na kabiri ya noneho gusenga nibyo byigisha ubwenge kandi yes 15:32 gusenga nibyo byigisha ubwenge kandi kwicisha bugufi bibanziriza icyubahiro gusenga nibyo byigisha noneho muri aya magambo rero Imana muri uku gusenga ukanubaha Imana iragufasha kandi ikanagushyigikira kandi kagendana nawe Imana igakora imirimo n'ibitangaza ikeshi cyubahiro kandi ikarwana urugamba umwana w'umuntu atabasha kugira ibiki urwana n'ubwo batunzwe n'ifuku rero niko nabayo wabaga mu buzima butungwa n'ifuku yego uri kibungo nta nubwo nari ngiye nyine nabo ari umuntu abangi batanu bana batungwaga n'ifuku nabo ari umuntu bawe yego hanyuma na umuntu ashobora kwibaza ati akavuga gutya ati Pastor Eliya nyuma yuko utunzwe n'ifuku wakomeje gutungwa n'ifuku byagenze bite njyewe rero ubwo buzima nabubaye mwumbuwe mu myaka igera mu 15 ariko muri iyo myaka 15 nagendaga mvangavanga nyuma yaho naje rero kugira kubona icyo bita uburyo bwo gukora cya kigorofani cya karani ngufu ucunga n'ingorofani cya kigorofani bimwe bacunga ibintu runaka hanyuma njye akabarundo kabarundo mu isoko icyo gihe natangiye mwaka w'2000 ndakora nkacunga cya kigorofani barumuntu banjye nabo bari batangiye kugenda bakura tukajyana tukikorera icyo bita tukikorera imizigo ariko jyewe nari mfite icyo kigorofani icyo gihe nari ntangiye kujya n'ahantu 1000 hatahana cy'5 1200 bitewe n'imbaraga zanjye hanyuma rero sasa icyo kigo kugira ngo mve muri iyo karani uwo mwaka nango nawurangirijemo mwaka ukuntu byagenze rero nubwo natahaga izo kuko sinanaziritse ariko ndashaka kuvuga ukuntu byagenze kugira ngo umve muri karani none ikintu cyabayeho ni kimwe umuntu yamaye 2200 imifuka 2 y'amasaka hanyuma ayikubita kuri icyo kigorofani anyemerera amafaranga 300 none afata na wa munzani kubera ko hari umuyaga mwisha ari umuyaga w'2000 none afata na wa munzani ashyiraho none uko umuyaga wakaje haturuka uko ndimo ndacunga icyo kigorofani nikoreye ibyo bintu byasaga nk'aho binandusha imbaraga kuko nari ibyo kwirengeshwa 300 numvaga ari amafaranga menshi bica nk'aho bindusha imbaraga jyewe wa mukobwa araza kibaranguka hejuru kubera umuyaga mwinshi wari mwumye uko akakibarangutse hejuru nanjye ndagenda mirimbana nabyo umunzani wari uri hejuru y'ibyo bintu uhita wikubita hasi urameneka umenetse nyir'ubwite uwo mugabo nari ntwaje we yahise arakara abona umunzani uriya upima 200 150 reba agaciro k'umunzani ntiyareba agaciro kanjye ahubwo we yahise ahitamo guhita ankubita yankubise niba ndivugavuge ngo ingumi yankubise ingumi nziza hano ku mazuru amaraso aramanuka ari menshi maze kumanuka ari menshi njyewe ikintu nakoze ni kimwe nararize nyine
narazize nari nyiri n'umwana abantu babibonye amaraso ari kumeneka hanyuma bahita bamufata baramubwira bati umwana muhoye iki kuri preba umuyaga baye umwishi n'icyo umuhoye birangije cyakurikiyeho ni kimwe ubwo bahise bamujyana kuri polisi polisi rero bamugejejeyo nanjye nari ndi kumwe nawe bamutegeka guhitamo 30,000 ngo njye kwivuza aguhe 30,000 njye kwivuza arayamaye ayamaye njye urumva njyewe nta nubwo kubera ikibazo nari nifitiye nahise ngera inyuma mbona amaraso arahagaze kuva ubwo mfata utunzi ndahanagura ku mazuru ubwo nyine ubwo bwa bukomere ububonye ubukizi sinanabwitayeho nahise naha kandi abapolisi bari bambwiye bati jya kwa muganga wivuze njye ubwo buzima bwo kwivuza rero kubera amafaranga numvaga mbonye 30,000 numvaga nkize nahise ngenda nca inyuma ndihanagura maze kwihanagura ndagenda ngura ibiro 20 biro 30 by'imivundi ubugari ngura n'inuza n'icyo bita inusyo y'inyama ngura n'ibirayi ibirayi by'imbuto ariko icyo gihe naguze ubudobo bigera mu icumi ibirayi by'imbuto noneho twari dufite n'ikibazo cy'intabire twatabiye tutigeze tugize ibiki dutera ndavuga nihutisha kugira ngo umwanya wacu tuwukoreshe neza ariko none ikintu nshaka kuvuga ubwo buzima rero bukeye bwaho nasubiye kuri polisi kuko abapolisi bari bambwiye ngo subire kuri polisi njyane n'igipapuro hanyuma bongere barebe hanyuma asubiyeyo nta gipapuro nari mfite yego njyewe nageze umupolisi arambaza ati byagenze gute twereka igipapuro cyo kwa muganga ndamubwira rero ndamubwira ntabwo kwa muganga nagiyeyo nari mfite ikibazo cy'inzara amafaranga nayahahishije hanyuma muri uko guhaha amafaranga nisanze yarangiye nagiye kwa muganga hanyuma ngezeyo usanga buranije ariko nta naho nari nagiye kwari kugira ngo wendi ijambo ndi kuvuga rigira inyito hanyuma birangije icyo bakoze barambwiye bati si niba wowe niba utakoze icyo kintu turimo turagusaba ubwo urumva turi bwakumarira iki bahita bahamagara uwo mugabo araza barabwira ngo mwongere 30,000 ahita ataha 60,000 ubwo bihabaye 60,000 urakoze cyane hanyuma Eliya nyuma y'ubwo buzima Eliya uyu munsi wa none sasa nyuma y'ibyo iyo struggle mwari munyuzemo Eliya Eliya uyu munsi urubatse cyangwa ntiwubatse uyu munsi ndubatse Imana yamaye umugisha afite n'abana abahungu n'abakobwa afite n'abana abahungu n'abakobwa gusa yego kandi ntabwo ntubatse nabi wubatse neza gusa aha hanyuma tukiri aho ngaho twihuta Eliya uyu munsi nigeze numva abantu maze iminsi na numvise abantu bakwita pasiteri pasta Eliya iryo zina ryaba ryaraturutse ya njyewe rero ni ijambo natangiriyeho rivuga ngo gusenga nibyo byigisha ubwenge kandi kwicisha bugufi bazizi icyubahiro ubwo buzima bwatumye nkunda n'Imana hanyuma rero sasa uko nasengaga nkegera Imana nkaba muri ubwo buzima hanyuma nigeze kuryama maze kuryama ngiye kumva numva ijwi riri kumpamagara ndebye nkebutse ariko ni mwiyerekwa nkebutse mbona umuntu w'umugabo w'umumarayika muremure ariko ahantu ahagaze mbona abengerana cyane rwose ubona akeye arambwira ndamubwira ko si kumpamagara ngo Yosefa icyo gihe yamamagara ngo Yosefa nkanga kwita kuko numvaga atari njye wahamagara arambwira ngo ariko kucyo ndeba ntunyita ndamubwira njye nitwa Nkurikinka Eliya ntabwo nitwa Yosefa nta n'ari nitwa pasiteri gusa narasengaga bisanzwe apana byo gusenga byimbitse nasengaga bisanzwe ko nkumva nkuzi Imana nkumva umutima wanjye ndashaka ko Imana yahabwa iki icyubahiro none ubwo buzima mbubamo ubwo buzima noneho icyo gihe rero iryo yerekwa niko nakarigiyemo hanyuma uwo mumarayika arambwira ngo itaba nkubwira icyo nshaka kukubwira nditabye nikaramye ariko nubwo nitabye njye nitwa Eliya nitwa Nkurikinka Eliya noneho arambwira ati oya iryo zina nkwisi uko nagiriye neza Yosefu niko nawe nzakugira neza kandi nzakumenyekanisha kandi nzakugira neza ukureye igisuzuguriro kuko namutabaye mu nzira zigoye niko nawe ngiye kugutabara iryo jwi nubwo ndiheruka ariko nyuma yaho rero sinzi aho umwuka wera waturutse nagiye kumva ko ndi gusenga nkumva ndavuga indimi nyinshi nkumva nduzura umwuka wera noneho abantu batangira no kunkunda bo nsenganye nabo bakambwira bati tuyubure bati tubwirize ijambo ry'Imana bati tukoreyate mu bintu byose hanyuma rero sasa numva ashize amanga ntangira kuzura umwuka wera nkavuga indimi nyinshi ariko simbashe ari n'igihe navuze indimi nk'igihe cy'ukwezi sinumva icyo zisobanura ariko noneho abantu bakankunda cyane noneho nyuma yabo
umujwi nyuma ya ijwi rigenda ricukiraho wari warubatse bigaragara muri wari warashatse cyangwa rutarashaka nari narashaka yego twihute nari narashaka ariko ubwo icyo gihe nyine urumva ko nari nyiri mutoya kindi cyakabiri nari ndi umusenga Imana hanyuma rero sasa ubwo buzima nabwo Imana none zigira uziraguka zimaze kwaguka zigira ku rwego rwiza ariko zari zitaragira ku rwego rwo kumenyekana ubyo nasengera abantu basobanutse nari nyiraho ngo mu gituroge babizi ko Yesu yashaka no kugukoresha abanziriza hutuye yakubanziriza hutuye hasi hasi yongi hanyuma yaho uvuye tuvuye kuri yo ntambwe byaje kugenda bite nyuma yaho rero mu buzima wabaye pasteur ukiri umusore wabaye pasteur wubatse ah nabaye pasteur nubatse nyuma yaho naje kugira ku rwego barumuna banje mbonye bamaze gukura bamwe babiri barubatse hasigara umwe mutoya nanjye ubwo mba nkodesheje inzu yindi mu baturanyi ndakodesha hanyuma wa undi muto atumusiga mu nzu yakoke yari inzu ibyo nta ntubwo ariga ntuzi ndashaka ngo tugere kurushako kurushako rero nibwo rero nakunze umukobwa maze kumukunda hanyuma igihe kiza kugira umukobwa aza kunsura nza kunsura ariko icyo gihe nari narakodesheje inzu ariko nubaka uruhande rumwe mbona amafaranga agera ku 900 ngura ikibanza maze kugura ikibanza 900 byari byinshi n'ubyumve gutyo narayabonye ndavuga ni manu hawe icyuba yego yego kuri ikibanza nagenda ninginga umuntu ami ikibanza mu giturage ami ikibanza nuba ku ruhande rumwe ibirere urundi ngubaka iki amabati kuko utari warubatse mu isambu y'ibanyuse ne furayi wacu ari ibirere yari ibigonyi nabo byari ibirere byari ibigonyi sawa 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 byari ibigonyi umva ubwo na wa mwuka wa karande ndibuze ningira imahirwe yo gukomeza kuvuga cyangwa kubwiriza ndavuga no ku mwuka wa karande n'uburyo umuntu yakurwaho rero hanyuma wa mwuka wa karande ungiye hanyuma rero ikindi kinababaje cyari muri ibyo nango wa mwuka wemeye ko ndaramubiri nako mu mabati ahubwo numvishe ko amabati yabashitsi reka ngira abantu bankurikiranye barimo kunyumva bari mu mpande enye z'isi ndashaka kubabwira ko umuntu agombye gusobanukirwa iyo ava akamenya iyo ajya amen reka nongere mbisubiremo umuntu agombye gusobanukirwa iyo ava akamenya iyo ajya kuko hari umwuka kuri wowe kwaso no kwa nyoko udashaka kurenga ya ntambwe yo kwa papa we no kwa mama wawe ariko birashoboka ko wayirenga ko Yesu yagiye kumusaraba kugira ngo izo mbaraga zihagarare noneho rero sasa muri uko kurambagiza ndambagiza umukobwa nasengeraga muri iryo torero rya metodiste ariko umugabo duturanye witwaga muramutsa kankunda niyo twatekaga ku kazu nyika rimwe nyine niyo twatekaga twafataga ibiryo tugasangirira hamwe ko nari umusore nari meze nk'umwana mu rugo arangiza arandarika anjyana mu itorero ryabo ngezeyo mbona umudamu ufite mwiza cyane rwose bamwe baramuzi witwa kabatisi porugina ukunda kwakira abashyitsi ndashimira Imana cyane ku Imana ama y'umudamu umugisha birangire icyakurikiyeho ni kimwe naramurambagije ariko maze kumurambagiza aje kunsura pasite aje kunsura uzi ikintu cyakurikiyeho yasanze iyo nzu imeze gutyo yego ahita afata umwanzuro wo kunyara hanyuma pasta Elia uyu munsi wa none uri pasteur washatse uri pasteur oya aha tubwire rero sasa nango nashatse ndi pasteur nk'uko pasteur ari kubimbaza hanyuma nashatse ntaraba pasteur hanyuma uko ubwo buzima bw'ukuntu nabaga muri iyo nzu umugore yaje kunsura nyine bisa nk'aho bibaye ikibazo ariko nyuma yaho aranyimira kuri Imana ko naramusengeye mbwira Imana mana rwa mukobwa namukunze kandi ndabona ariwe kigisubizo cy'ubuzima bwanjye nyuma yaho aranyimira nyuma mu gusaba kwanjye rero harimwe icyo bita igitangaza gusaba kwanjye nagiye nabwiye umukobwa ko nta nkwana ufite bagukopye umugeni nimvuga gukopa wenda reka tubyite gukopa mu by'ukuri nta n'ibyiringiro nari mfite byo kwishyura ariko nanone mu rundi ruhande sinari kuvuga ngo sinzabishyura ariko kubera ikibazo nanibereyemo numvaga nikundi umudamu nyine numva abana byanga byakunda abantu bakunzeho barabizi hanyuma urukundo rwandushaga imbaraga hanyuma rero umukobwa mbimubwira arabyanga amaze kubyanga ndagenda negera mukuru we negera na mama we ndabaganiriza rero mfite ikibazo ndipfubye singira data na mama ariko noneho mu by'ukuri nakunze umukobwa wanyu barambwira bati genda tuzagusubiza haciyeho nk'ukwezi barampamagara bati va yohana ndaza ndagenda barambwira bati rero
bitewe n'ubunyangamugayo twakubonyemo umukobwa wacu turamugushingiye. Okay. Kandi ikindi cya kabiri kikwemereye. Na mwana ufite ko turizera tudashidikanya umutima wagize guca bugufi kuza kutubwira abandi babishingira tukabikababaza uzaduha n'inkwano. Ndababwira ko nta kibazo gihewe kandi ndababwira icyo niyemeze nzagikora ko numvaga nyine hari urundi rusika nishize kuko kwera ubuzima naringi ariko Imana yongenda bitubukwe burataha rero ubukwe burataha icyo gihe nafashe kazi eshatu 2014 2004 nafashe kazi eshatu mfata n'imitobe ibiri n'ubushera bushirangira ngo abantu barabuze turagenda turasaba turanakwa ariko ikibabaje ni kimwe wari wanyemereye itagisera y'inyuma wakwemereye itagisera y'inyuma niyo bari banwiriye yandi magambo wagiye n'amaguru ntabwo nagiye n'amaguru ku byagenze nari natumye abantu twasenganaga abantu twabanaga ku gikumba dusenga turi mu masengesho hanyuma baraza noneho ndakone nababwiye ko mfite tagisi bahageze ndababwira uwayinyemereye yinyimye hanyuma ndababwira rero turagenda n'amaguru barambwira bati oya hari abamotari bari baje batatu barambwira bati reka tukwereke bahita bahamagara ba bantu barababwira bati duterateranye igihumbi abantu 28 bahita babona 28 igitangaza kiba kigizwe iki icyo gihe nanasaguye 2000 kuko imodoka twayikoresheje 25 nyuma ya saa sita sagura 2000 igitangaza kirakoreka kimaze gukoreka turagenda tuzana umugeni tumaze kumugeza nabo baradusiziranya Imana ikora ibintu bikomeye cyane noneho ngiye kugera ku rwego rero gutangira gukora Imana maze gushaka umugore nahise naguka twaratangiye tukajya gusenga tugapfukama ahantu hatari abantu tukinginga Imana Mana duha ibyo kurya Mana duha ibyo kunywa Mana twambike dukure igisuzuguriro ibuka na rya deni hari n'igihe nicaraga ntamakambwe atari ko wowe buriya ko kuzishyura uzishyura koko nkambwira ni mada ninzishyura ninzishyura hanyuma mu by'ukuri igihe 2013 rero Imana yampaye umugisha icyo gihe nari natangiye gusengera abantu ingumba zikabyara abantu bafite ikibazo cyo kurwara abadayimoni Imana ikabakiza noneho abantu batangira kunkunda ndi kugera ku rwego rwo kugira ngo ahandi wambajije ngo kugera ku rwego rwo kugira indege njyewe nasengeye umuntu afite ikibazo wari warabaye pasiteri aho ngaho nari narabaye pasiteri nari natangiye no gutungamwo amafaranga natangiye gutungamwo n'amafaranga umuntu wavuye ku ifuku umuntu watungaga n'ifuku imyaka 10 na kugera ku rwego rwo gutunga amafaranga noneho urambwiye ngo usengera umuntu ugeze ku rwego rwo gusengera wabaye pasiteri umaze kuba pasiteri aha komeza rero aho ngaho ariko Imana intabara itangira kuntu abantu nari naraba pasiteri nasengeye umuntu wanga Kigali yari afite ikibazo cy'umwenda kredi ya 1,000,000 noneho afite inzu ishobora kugurishwa nka 1,180,000 aho ngaho birangije icyakurikiyeho ni kimwe hanyuma arambwira ati pasiteri nani mukozi w'Imana kuko niyo yabonaga mfite imbaraga z'Imana nani naraba pasiteri kuko umushumba wanyimitse ni pasiteri perezida Gatera niwe wanyimitse Gatera niwe wakwimitse pasiteri Gatera pasiteri Gatera hanyuma wanyimikisha amavuta hanyuma amaze kunyimikisha amavuta ariko icyo ngicyo cyari cyabaciye uwo muntu rero ukuntu Imana yabigenje naramusengera kuko Imana ibikoze igitangaza ndamubwira ni genda abaje abaza kuko yari yambwiye ngo twari kumwe ku wa gatanu ngo bazaza guteza cyamunara ku wa kane ndamubwira ni genda bizageza ku wa kane Imana yapremiye igitangaza kandi abo nta nubwo uzababona ijwi rirambwira ngo mubwire ngo njye bwanjye ndemye amashimwe ku buzima ndanjye ndamubwira Imana ikuremye amashimwe kandi Imana igiye gukora ibintu bitangaje arambwira ati pasiteri ati si nyanyitaga pasiteri ariko nari naraba pasiteri ndi gushaka gusobanura noneho birangije icyo ngicyo arataha bimaze kugera ku wa gatatu nimugoroba arambwira ati basi ba bantu ko bavuze ko bamamage bambwira ngo bari bwaze kugeza inzu turabigenza dute ndamubwira nako Imana yavugiye muri njyewe yavuganye nanjye njyewe ubwanjye ndabizi neza ko izasohoza ibyo yavuganye ntawe uzaguteriza inzu yawe ubwo nanjye ariko nanjye ngasiga nibaza ariko Imana koko ko nabivuze wakesheje icyubahiro ntangira gusenga njya mu gutanga ndinginga Imana ariko reka nkubwire ikintu gikomeye byaje kuba rero baje kubaraje bageze Nyabugogo bandi bari uwo mudamu yari atuye mu gatwato bageze Nyabugogo ivatiri bari bari mu gukora impanuka kwa
bamwe babiri barakomereka bamaze gukomereka barakomereka ariko ibindi bikomeye bajya kwa muganga barangara mu ibyo ngibyo haciye nk'icyumweru haza umukira mu miliyoni 18 bas ayo yashaka ko yaboneka amina ubuko rero nange natabaho wa muntu yaje kwishyura miliyoni 8 amaze kwishyura miliyoni 8 asigarana miliyoni zindi amaze kuzisigarana agura gipangu cya miliyoni zirindwi asigarana miliyoni araza arambwira ati pasi warasengeye Imana inkurira iki gitangaza amerezi ibihumbi 800 amina nubwo nanjye nahise mfatamwo umwanzuro wo kugura akamoto ugura akamoto ka 800 ugura moto y'amafaranga 800 ibihumbi 800 umuntu wari utunzwe n'ifuku wari yagifuka imyaka 10 hafi n'irindwi na bene wabo bavukana n'umugura moto rero ugura moto kuba Imana itavana umuntu ngo imugeze n'ahandi aha twihuse rero sasa none ubwo buhamya bwatumye n'amamara icyo gihe nari nanjye no kubwiriza kuri telefoni ariko noneho ubwo buhamya butuma n'amamara kubera ko iyo urimo kuvuga ubutumwa bwiza Imana igenda ikuzamura ikuzamura ikugeza ku rwego rwiza icyo gihe nasengeraga nari naragize umugisha wo guhamagarwa n'umuntu ari muri Canada hanyuma bakambwira mu mwanya nkabwiriza none icyo gihe moto nyimaranye nk'amezi abiri icyakurikiyeho kindi nagiye ngiye gufata pasiteri gatera ahantu twari dufite igiterane mushumba musumba nyine aho nayo nasengeraga hanyuma byarangiye ngiye kumufata ngeze ku muhanda nkuri impanuka nkoze impanuka nza hano se yashika hari n'ukuntu mvuga uburimi byatewe nabyo kubera impanuka unyitegereze neza ngubu wenda nanga uri kunyitegereza cyane ariko unyitegereze n'iminwa ngubu yahinga myaka kubera impanuka ariko ndashimira Imana ko nta ryinyo ryakutse ndashimira Imana ko nta rugingo rwanjye rwapfuye rero ubwo buzima mbubamwo gutyo ariko Imana noneho pasiteri uriya mushumba abona Imana indimwe aranyimika anyimikisha amavuta maze kunyimikisha amavuta icyo gihe yari mu mungeri mwiza niho nanjye nagiye anyimikisha amavuta anarandira ndashaka noneho sasa ndashaka nyuma yuko ukora ubukwe nyuma yuko ba pasteri ufite urusengero ni ikihe kintu kigaragara cyaba cyaratumye Eliya amenyekana ko ari pasteri Eliya icyo nicyo nshaka kumenya icyambere cyamenyekanishije ni Imana yashizemo Imana yamaye ibyayo ibyo watubwiye ko wasengeye umuntu ukora Imana gukoresha igitangaza ikindi kuko mfite amakuru ni ryari waba waruriye indege kuko mfite amakuru yuko uriye indege iyo ndege yajyaga Dar es Salaam iyo ndege yajyaga Nairobi kuko hari ibintu muri akwepa ndashaka umbwira uriye indege ijyahe njyewe nuriye indege ubwa mbere nagiye Nairobi ubwa kabiri njya hano Uganda indege ubwa gatatu kandi mu mwaka wa 2013 yego mu mwaka rero hari n'uwo nasengeye afite ikibazo cy'uburemba yafite uburemba ni iki ariko uburemba ni gushaka gukora imibonano mpuzabitsina reka tunabivuga uko ni ibisanzwe mu yandi magambo abanyarwanda mu kinyarwanda baravuga ngo ni ukudabasha gutera akabariro ntabwo yatera akabariro uwo mugabo ntabwo yabashaga gutera akabariro ngo wagiye hehe hanyuma njya muri Amerika nurira indege ariko natangiye kuzamuka natangiye kuzamuka kuko mwaye ubuhamya ni mushiki we nasengeye atabyara Imana mu rubyaro amina so ubu tuvugana uri indege wagiye muri Amerika nagiye muri Amerika icyo gihe rero ngiye muri Amerika ngiye ndamusengera Imana yamukize wagiye muri Amerika agusabira visa ibintu byose arabikora ujya muri Amerika haleluya haleluya so nukuwa murero nyuma yo kuva muri Amerika rero sasa nyuma yo kuva muri Amerika rero ko turimo turagana ku mutugana gitangaza ko najyaga gusenga Imana ikambwira ngo muhanye imodoka we yaratekereza ati uyu musenge nkakira ni gute jewe yagumye kugenda n'amaguru yego arambwira atamubwira ati ndashaka kugwa gukorera ikintu gikomeye arambwira ati ndashaka kugwa imodoka ndavuga Imana uhabwe icyubahiro amena imodoka yimaye na perime ngira imodoka nayitwaye igihe cy'umwaka nta perime ngira ariko ndashimira Imana cyane ko numvaga perime ahantu izava bikacana njye nagiye mu kizamicuro ya mbere ndatsindwa njya mu kizamicuro ya kabiri ndatsindwa ndashaka kubwira n'abantu Imana yasezeranije ko izasohoza ndashaka kubabwira ko najya gusenga Imana ikambwira ngo nguhaye perime ariko nagerayo nkatsinda yo Imana ishimwe cyane byabaye inshuro enye amena amena byabaye inshuro enye ariko ngewe sinaravuze ngo iyamaye imodoka izama perime abantu hari igihe umuntu asenga babwire rero sasa umuntu utumwe umuntu Yesu urakoze cyane hari igihe umuntu asenga muri uko gusenga noneho ikigeragezo kikarushaho
kuramba ariko ndagira ngubwire ngi yavuze izasoza ari cyavuze amen rero umugambi mwiza kuri wowe urahari ku buzima bwawe ndere imana inkorera igitangaza iranyubakira imimodoka ikindi cyakabicyongeyeho umva ikintu yakoze gikomeye cyane yego yakoze ikintu cyo kuma itorero ndayubura amen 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 nange mbumuyobozi w'itorero imana iramagarika imana ihasengera abantu imana ikabatabara abafite abadayimoni abarwayi bicuri abateje iminyuka yakarindagiza ngo batarongorwa imana yo mwijuru nasenga imana yakoze igitangaza nk'icyo nubwo buryo imana yanyamije aha suti bakunzi ba Kwizera Yesu TV murimo munatureba kuri ekara zanyu kuri YouTube ndagusaba ko wakora subscribe hanyuma wakora subscribe mu kirundi bavuga ngo ni sabone urakanda aho ngaho kukazogera ni kukazogera urakanda aho ngaho ureba hanyuma nukora muri subscribe numara gukandamo kandi kukazogera hanyuma yaho urabumaze kwiyabonesha kuba umuyoboke wa Kwizera Yesu TV kuburyo inkuru yose zagigeraho igera kuri Kwizera Yesu TV uzajya uhita uyibona ako kanya ndagusaba rero ngo ukore subscribe numara gukora subscribe hanyuma ukoresha ku nshuti zawe baturanyi bawe deni wanyu abari mu mahanga hirya no hino hanyuma ubabwire ngo ni murebe umuntu watunzwe n'ifuku imyaka 17 uyu munsi wa none yakoze ubukwe bwiza uyu munsi wa none ni pasteri uyu munsi wa none yagiye muri Amerika yuriye indege uyu munsi wa none yase asengera abantu bagakira ibitangaza bigakoreka hanyuma Pastor Elia karame nagira ngo utange nimero za telefone kuko unteye amatsiko hari umuntu ushaka kujya amatsiko nkayo ngize nimero za telefone bakubonaho nizi tugize umwanya mutoya ariko nacyo ibyo tuvuze nibyo dukoze birahagije ahubwo turarikira abantu bazakurikirana YouTube ya Kwizera Yesu TV kuko bazakubona n'umwivuga butumwa rya kuko umugabo w'amavuta uri umuntu ubwiriza bikagenda neza yego noneho inomero zanjye ni 078 yego 62 yego 41 yego 07 07 subiremwo yego 078 yego 62 yego 41 yego 07 amen amen nange uyoboye iki kiganiro ndi Pastor Niyonzima Claude Prophet Niyonzima Claude ndumuhanuzi w'Imana Imana yangiriye neza inkura kure cyane aho ntari kwikura inkura bukwiyahura inkura mukuraguza muri Tanzania utazasumba wanga Imana impa impano yayo gusengera abarwayi bagakira ufite ikibazo kikuremereye ufite ikibazo kigukomereye ibyo byakunaniye Yesu arabishobora hamagara kuri telefone plus 57 788 51 97 plus 250 51 97 Kwizera Yesu TV ukore subscribe ukore na sabone kora subscribe kora sabone kora na share uhereze shuti n'abavandimwe ubabwire ngo kurikirana Kwizera Yesu TV ni ikinyamakuru cyiza ni televiziyo nziza y'iyobokamana ijyana abantu kuri Kristo Yesu humura urarwaye urarwaje ufite ikibazo wabuze urushako wabuze urubyaro wabuze akazi ibyaba byarapfuye humura Yesu arabizura mu izina guys reka tubashimire rero kubwiyi nkuru nziza aho umuntu yarya gifuku n'abarumuna be bavukana imyaka 17 imana ikaza kumukurayo ikamwubakira urugo akaba pasteri agasengera abantu bitangaza bigakoreka akurira indege akajya Amerika akava Amerika agatumwa imodoka imana ibaho umugisha shalom shalom urakoze cyane hanyuma Pastor Elia ntabwo twasoza tudasenze kuko usengere ubuhamya ya akadusenga imana mana ndagushimye cyane kuri imana yo kwiringirwa nejejwe nuko uri umukozi w'umuhanga waraturemye kandi uturema udukunda wadushyireho kugira ngo tuguhimbaze tugushime rero nangajwe nuko Kristo ari igitangaza ukoze mu bantu bawe bw'ubu buhamya ndanezerewe cyane kuko ari icyo ugiye kurema mu mitima y'ubwoko bwawe bw'abantu bawe ndasenze cyane kugira ngo ubahe umugisha ukingure amarembo kugira ngo wumve ubu buhamya kandi ndabizi neza ko mana wowe wakoze ibi ngibi kuri jyewe nabo witeguye kubakorera ibikomeye ndabizi neza ko ari abakobwa bakeneye kuboko kwawe ndabizi neza ko ari abasore bakeneye kukubona ndabizi neza ko hari abamama abapapa bubatse ingo bagowe bafite ibibazo kandi biteguye kugirirwa neza nawe izina rye burimbaza
ubusanzwe rero tugumye kuba umwanya muri twebwe kandi ugumye gushyirwa hejuru iminsi yose mu izina rya Yesu umwami wacu amen Imana ibahe umugisha mukore subscribe kandi mukore na share Imana ibane namwe.